Christ va nous connaître le voir s'élever du bois où la chute calapote pizera nous connaître comme on dit pizera il faut aller nous chercher calé imani pour les tangas alors que pizera pour nous chercher calé na les tangas alléluia alléluia dans ce jour misé la vie à Yesu amore di mano la commessa va nel nome Imani bishimire nitwa byubusenye mu Yesu ubatse ubundi mana kandi namwe ndabakunda no mu Kristo mu kuga mu nyarugenge Imani tugira ubuntu n'imbabazi nyinshi kugira ngo duhagarare hano kongera tuyikomere amashyi Amen Haleluya dushimiye abakozi b'Imana batubanjije babuze ubutumwa bwiza nshyitse hano numva hari ibintu byiza rwose birutse imitima Imana ishimwe cyane rero Uwiteka abaha umugisha abakozi b'Imana mwese natwe tugiye gushyira muri iri jambo tugiye gusoma turabisanga muri Yakobo ibice bya mirongo itanu umurongo wa cumi na gatanu na gatandatu Yakobo gatanu cumi na gatandatu niho tugiye gusoma amarira amarira nimuri hana kure ufite icyo yamenye ati komeho dore umwami w'amahoro dore umwami w'amahoro haleluya ngo marira marira nimuri hana kure ufite icyo yamenye ati komeho haleluya mu gihe urimo gusenga amen
ubwo gusenga ariko kumukira kumukirana.